Muri mwebwe ninde yiteguye gutsinda amafaranga 500? Ushaka gutsinda amafaranga 500? Amazina yawe witwa nde? Ndayishimiye Elisa. Ndayishimiye Elisa. Ibintu byose ngiye kuvuga witeguye kubisubiramo? Ingagi. Ingagi. Ingona. Ingona. Imvubu. Imvubu. Ihene. Ihene. Intare. Intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe kigira inyama? Ihene. None se ikibazo wagikoze? Nakubwiye ngo ibintu byose ndavuga witeguye kubisubiramo. None se ikibazo wagitsinze? None se yagitsinze? Twikomereze kameramani, twikomereze. Witeguye gutsinda amafaranga 500? Ndakubaza ibibazo. Nugitsinda ndaguha amafaranga 500. Amazina yawe witwa nde? Yanga. Witwa Yanga. Yanga, ibintu ugiye kuvuga byose witeguye kubisubiramo? Cyane. Ihene. Ihene. Ingagi. Ingagi. Intare. Intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe kijya inyama? Intare. Wakishe. Twikomereze. Dukomeze. Ni wowe. Amanzu y'amariko. Amazina yawe witwa nde? Tuyisingize Emmanuel. Tuyisingize Emmanuel. Ikibazo ngiye kukubaza, ibintu byose ngiye kuvuga witeguye kubisubiramo? Ihene. Ihene. Ingagi. Ingagi. Intare. Intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe kijya inyama? Intare. Wakishe. Twikomereze kameramani, twikomereze. Umuntu witeguye gutsinda amafaranga 500 muri mwebwe ninde? Umuntu witeguye gutsinda amafaranga 500 muri mwebwe ninde? Urahari? Witeguye gutsinda amafaranga 500? Amazina yawe witwa nde? Kwitonda Steven. Kwitonda Steven. Ibintu byose ngiye kuvuga urabisubiramo? Ihene. Ihene. Intama. Intama. Muri ibyo byose mvuze ni ikihe kirisha ibyatsi? Byose. Wagitsinzwe. Witeguye gutsinda amafaranga 500? Akira ngaya. Amazina yawe witwa nde? Nitwa Byiringiro Samuel. Byiringiro Samuel. Ibyo ngiye kuvuga byose witeguye kubisubiramo? Yego. Intare. Intare. Impyisi. Impyisi. Ingagi. Ingagi. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe kijya inyama? Ni intare. Cyakunaniye. Ninde witeguye gutsinda amafaranga 500 muri mwebwe? Urahari. Amazina yawe witwa nde? Niringiyimana Ezira. Niringiyimana Ezira. Ibyo ngiye kuvuga byose witeguye kubisubiramo? Akira amafaranga 500. Nugitsinda amafaranga uhita uyitwarira. Ihene. Ihene. Ingagi. Ingagi. Inkoko. Inkoko. Intare. Intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze igikaze ni ikihe? Ni intare. Cyakunaniye. Namubwiye ngo ibyo ndamubwira byose yemerewe kubisubiramo. Katari kubisubiramo. Hatagira abantu bangurikira bakajya gukopeza abantu. Sibyo? Twakomeje. Ninde yiteguye gutsinda amafaranga 500? Ndamubaza utuntu. Okay, mwigire. Amazina yawe witwa nde? Runaka. Okay, naribi. Ibintu byose ngiye kuvuga biteguye kubisubiramo. Ihene. Ihene. Kuri guseka sigaye tubiri. Intare. Intare. Komeza. Intama. Intama. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe gikomeye muri byo? Intare. Wagitsinzwe. Nakubwiye ngo ibintu byose nemere, ibintu byose nakubwiye ngo ibintu byose ndi kuvuga wemere kubisubiramo. Sibyo? Ntabyo wasubiyemo. Wahise wivugira ngo intare. Nakubwiye ngo wari buvuge uko nakubajije. Umva. Bahuretse. Nakubajije ngo bahuretse mubwire ukuntu nakubwiye. Bahuretse rata tuza. Nakubwiye ngo vuga ihene. Umva. Muceceka. Nakubwiye ngo uvuge intare, urayivuga sibyo? Sinayivuze. Navuze ngo intare, uvuga intare sibyo? Vuga ihene, uvuga ihene sibyo? Vuga intama, uvuga intama. Ndakubaza ngo muri ibyo bisimba byose igikomeye ni iki? Uvuga intare. Uri kumva? Wari urasubiramo byayo ndi navuze byose. Kandi nakubwiye ngo uravuga amagambo yose navuze. Mu mafaranga watsinzwe. Urabisubiramo. Zana amafaranga 500 twikomereze. Zana amafaranga 500 twikomereze. Si wowe wenyine. Zana amafaranga 500 twikomereze. Cyakunaniye. Twikomereze. Umuntu yiteguye gutsinda amafaranga 500 muri mwebwe ninde? Ninde yiteguye gutsinda amafaranga 500? Dore ngaya. Uriteguye? Amazina yawe bakwitwa nde? Tuyishimire Everence. Tuyishimire Everence. Ikibazo ngiye kukubaza. Kugira ngo umuntu abe afite iminsi 1000 n'iminsi 30 agomba kuba afite imyaka ingahe? Kirakunaniye. Twikomereze. Witeguye gutsinda amafaranga 500 muri mwebwe ninde? Urahari? Ngwino hano. Banguka hano. Ngaya. Amazina yawe witwa nde? Njye bahita nzahirwa n'Imana Kenesi. Nzahirwa cyangwa nzahabwa n'Imana? Nzarerwa n'Imana Kenesi. Nzarerwa n'Imana Kenesi. Ngiye kubaza ikibazo kigira uti: yego, kugira ngo umuntu ari ku isi abe amaze kugira iminsi 1000, uri kumva? No, ariko turi kwiga biology. Oya, ni ikibazo ndi kukubaza. Kugira ngo umuntu abe amaze kugira iminsi 1000, uri kumva? N'iminsi 60. Ubwo ngubwo aba afite imyaka ingahe? Hajya twabyize muri eso. Ikibazo cyakunaniye. Twikomereze. Amafaranga 500 kwitegura gutsinda ikibazo kiri aha ngaha. Amazina yawe bakwitwa nde? Irakoze Steven. Irakoze Steven. Ngiye kubaza ikibazo kigira uti: kugira ngo umuntu, kameramani jya ruguru ntabwo nshaka kuhazamo ishyamba. Jya hano ruguru. Kameramani jya ruguru. Fatira umuntu yitwa Irakoze Steven. Ni hano boss we. Irakoze Steven. Yes. Kugira ngo umuntu abe afite iminsi 1000, uri kumva? N'iminsi 90 yakagombye kuba afite iminsi 90. Oya, umuntu aba afite iminsi 1000, uri kumva? 1090, uri kumva? Yakagombye kuba afite imyaka ingahe? Aba afite imyaka 3. Birana n'iminsi irengaho. Iminsi nk'icyenda gutyo cyangwa 8. Ikibazo cyakunaniye. Nakubwiye ngo nguhe igisubizo kandi ikibazo aricyo ari kugenda baza. Zana njye kubaza ahandi. Iminsi 1000, iminsi 1000 n'iminsi oya, ceceka. Iminsi 1900. Iminsi 1900. 90 nako. Ikibazo cya imyaka ingahe? Nagusubije ko yaba afite imyaka 3. Imyaka 3 yonyine. Si wambajije imyaka se? Imyaka 3 yonyine nyine. None se ko nge narengejeho iminsi. Narengejeho iminsi. Ikibazo nakikubajije nyizi. Ikibazo nakikubajije nyizi. Agomba kuba afite imyaka 3, uri kumva? N'iminsi 90. Imyaka 3 n'iminsi 90. Imyaka 3 n'iminsi 90. Zara amafaranga. Ikibazo wagitsinzwe mwana. Ikibazo wagitsinze mani. Zana twikomereze. Kutarengejeho iminsi. Wari buvuge imyaka 3 n'iminsi 90. Siko ikibazo kivuga. Siko yari busubize. Umva reka tukubaze. Siko yari busubize. Yari busubize imyaka 3 n'iminsi 90. Twikomereze. Ngiye kubaza muri aba bana. Ninde witeguye kubazwa? Amazina bakwita nde? Habumugisha Gad. Habumugisha Gad. Wiga mu wa kangahe hari? Mu wa 5. Mu wa 5? Wabaye wa kangahe? Nabaye wa 5. Wa 5? Wagize amanota angahe? 63. Kameramani, shyiraho uyu mwana neza. 63. Mwigire inyuma sha, mwigire inyuma nibariza akana. Musubire inyuma, mwigire inyuma. Ngiye kukubaza ikibazo nabajije abandi. Sibyo? Ntugitsinda wowe. Urahita witura amafaranga yawe 500 ujye kugura amabenya, uri kumva? Icyo ushaka. Kandi ndashaka nuyatsindira. Uhita userebura turi aha ngaha bose bayibona kuri Uci TV show. Ikibazo nabajije bwa mbere wacyumvishe. Turi hariya hepfo. Navugaga ngo icyo ngiye kuvuga cyose uragisubiramo, sibyo? Inka, intama, ihene, intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe kirya inyama? Ihene, inka, intare, n'intama. Ko wagitsinzwe? Njye mbaza. Nta kibazo. Njye mbaza. Umwana byamunaniye. Umwana biramunaniye kandi nayimuhaye umwanya. Kankomeze. Tugiye kubaza Rukara rwa Bishingwe. Amafaranga 500 dore ngaya. Iyi ngiyi mukurikiye ni Uci TV show. Ndashaka nuyatsindira uyasereburireho, sibyo? Ibyo ngiye kuvuga byose nubisubiramo. Intare. Intare. Intama. Intama. Nizere ko ikibazo wacyumvishe. Nizere ko ikibazo wacyumvise. Inkoko. Inkoko. Imbirigi. Imbirigi. Isambusa. Isambusa. Inkoko. Inkoko. Intare. Intare. Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe gikaze? Muri ibyo bisimba byose mvuze ni ikihe gikaze? Muserebure kuri Rukara rwa Bishingwe. Rukara rwa Bishingwe amafaranga arayegukanye. Arayegukanye Rukara rwa Bishingwe. Kameramani. Rukara rwa Bishingwe yegukanye amafaranga 500 kubera gusubiramo ibibazo byose namubajije. Nge ndi Uci Rich Eme Imana y'u Rwanda. Iyi mukurikiye ni Uci TV show. Kanda subscribe, kanda like, kuhita comment, twikomereze n'ibiganiro byacu. Vibe zirahari kuri Uci TV show. Ciao, ndabakunda cyane.